Yes, ashimwe ndi pastor Isaie Ndayizeye umuvugizi w'itorero rya Pentecote mu Rwanda nongeye kubasabira umugisha nabifuriza ibihe byiza muri amasengesho turimo uyu ni umunsi wa gatatu mu minsi 70 itorero ryateguye ryo kuba mu masengesho kandi muri iki cyumweru cya mbere dutangira twifuje ko itorero twese abanyetorero abakristo abayobozi dufata umwanya wo gusenga tukegera Imana tukisengera kino cyumweru nicyo gusenga amasengesho yo kwezwa amasengesho yo kwihana amasengesho yo gushaka amaso y'Imana no kugira ngo tuyikorere dufite imitima itunganye imitima itarimo gukiranirwa umunsi wejo ijambo twaganiriye ritoya ryari ijambo ritubwira ko dukwiye kugira umutima w'imbabazi umutima wo bagira bagenzi bacu abaduhemukiye umutima utuma kwituye imitwaro dufite ijyanye n'abantu twikoreye kandi niba ari n'umuntu wahemukiye nawe ukamusaba imbabazi uyu munsi wa gatatu nifuje ko tuganira ijambo dusoma mu rwandiko rwa mbere pa wandikiye abakorinto no murongo umwe umurongo wa 31 uravuga ngo ariko twakwisuzuma ntitwagirwaho n'urubanza iki gice dukunda kugisoma iyo twikwegera meza y'umwami iyo tujye kwinira iyo tujye kwisubiramo mu yandi magambo icyo nifuza uyu munsi nuko umuntu wese afata umwanya wo kwitekerezaho wo kwibaza ureke kureba abandi ahubwo wirebeho wowe mu gusenga kwawe mu kwihana kwawe kuko ari usanga ushaka gutokora igitokozi kiri mu jisho rya mugenzi wawe ariko wowe udashaka kwireba udashaka kureba intege nke zawe udashaka kureba gukiranirwa kwawe ibyakunaniye wumva abandi bago bakora nabi wumva ibazo byose bifa ku bandi ariko muri amasengesho reka umuntu wese reka wowe nyumva ufata umwanya wawe bwite wo kwegera Imana wo kuza imbere y'Imana wumva ushaka nawe kwihana ubwawe byatumye ntekereza nubundi inkuru imwe iri mu Yeruka bice 18 uyo numugani w'umufarisayo numukoresha w'ikoro aba bantu bagiye gusenga ngo umurongo wa 11 umufarisayo we arahagarara arasengera mu mutima we arishima cyane aravuga ati Mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi babanyazi babakiranirwa basambanyi cyangwa ndetse n'uri yamukoresha wikoro avuga ko yiriza kabiri mu minsi 7 kandi gatanga icyacumi mu byo yungutse ariko nakunze undi muntu wa kabiri umukoresha wikoro ngarahagara kure ntiyahangara no kubura amaso ngarebe mu ijuru ahubwo yikubita mu gituza ati Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha rero uyu muntu wirebaho uyu muntu witekerezaho uyu muntu uyu mutima uca bugufi ntabwo Imana izawusuzugura ntabwo uyu mutima ushaka kwimenya ushaka kumenya intege nkeze ntabwo Imana izawusuzugura uyu mufarisayo we we yagiye ashaka kwirata reka amasengesho ntaba amasengesho kwibonekeza samasengesho yo kujya kwibutsa Imana ibyo wakoze ahubwo n'amasengesho kwegera imbere y'Imana kugira ngo uhishurirwe intege nke zawe ibyaha byawe gukiranirwa kwawe ijambo ryatubwiye ngo twakisuzuma ntitwagibwaho n'urubanza burya kutisuzuma ni ikibazo gikomeye kuko hari igihe umuntu atisuzuma ntamenye ko afite uburwayi ntamenye ko arwaye hari usanga twambaye amaso cyangwa rwambaye indorerwamo zireba iby'abandi gusa zireba amakosa y'abandi zireba ibyaha by'abandi we wajya kwambara indorerwamo zireba ukambara indorerwamo zireba ibyiza gusa ukajya ubona uri mwiza abandi aribo bagoye aribo badakizwa aribo banyabibazo ariko muri amasengesho kugira ngo nawe uhinduke kugira ngo nawe use na Yesu ndakwingingira mu izina rya Yesu ngo utere intambwe yo kwisuzuma yo kwisubiramo kugira ngo utagibwaho n'urubanza yo gutekereza ibyo uvuga ibyo ukora mu muryango wawe ahuba mu kazi aho utuye ese koko wumva uhagaze neza wumva ugifite umutima wawe inzira ya Sigisiyoni wumva iby'Imana bikiri muri wowe wumva imbaraga z'Imana zikiri muri wowe wumva impano wari warahawe zigikora wumva umuhamagaro uhamagawe ucyukoresha wumva nta bintu waretse hari inkuru natekerejeho nabwo iri muri Mateo 25 bivuga iby'abantu bahawe itaranto umwe mu bahawe itaranto ngaragenda agayipfurika ntiyayikoresha abandi barazikoresha barazigenza ese wowe itaranto wahawe iri gukora iracyakoreshwa cyangwa hari ibintu waretse hari ibintu wataye ese urukundo rwawe rwa mbere uracyarufite
ugukundo rwawe rwambe ugacyagufite ugacyagugenderamo uburyo wasugaga abantu uburyo wakundaga abantu uburyo wagafashaga abantu uburyo wasengeraga umurimo w'Imana uburyo wagiraga ishyaka ry'umurimo uburyo wagiraga intimba y'umurimo uburyo wumvaga ushaka iby'ubwami bw'Imana uburyo wakumburaga ijuru uburyo wumvaga ushaka Imana igusura Imana iganira nawe uburyo wagiraga intimba z'ubugingo bwawe iyo waguri umuntu nge nkeya uyu munsi wa none uhagaze gute ndakwingingira mu izina rya Yesu ngo uyu munsi wa gatatu ukubere umunsi wawe wo kwisuzuma wo kwisubiramo wo kwisubiraho wo kwitekerezaho kugira ngo utagibweho n'ububanza kandi ndabizi neza ko nuba nk'uyu mukoresha w'ikoro uyu wisubiyemo ngagakora mu mutima we ngakikora ku mutima akimenya akamenya icyaha cye akavuga ngo mana mbabarira kuko ndo munyabyaha icyamuviriyemo ngo yatashye atsindishijwe yatashye afite amahoro yatashye yemewe naye muri amasengesho kizaguhesha kwemerwa nuko nawe ufata umwanya wawe bwite wo kwisubiramo wo gusubiza amaso inyuma wo kwibuka umuhamagaro wo kwibuka ibyo Imana yavuganye nawe by'Imana yagiye kubwira wasanga hari ibintu umaze kumenyera by'ibyaha by'intege nke byo kwitwara nabi kandi ukumva ntacyo bitwaye kubera iki watangiye kubona nabandi babikora watangiye kubona nabandi babivuga ariko wowe wahamagawe mu izina ryawe Imana igagushaka ishaka ubugingo bwawe naniyo mpamvu uyu munsi ngusaba mu izina rya Yesu ngo ntiwegere Imana mu kigare muri rusange ahubwo yegere ku giti cyawe uvuge ngo mwami Yesu nanjye vugana nanjye nanjye ngenderera unyiyereke unyigaragarize Imana iraza kukwihishurira ndasoza nkwifuriza umugisha w'Imana nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza gukomeza gufashwa n'Imana muri amasengesho Imana igukirize umutima nibunarwaye indwara z'umubiri Imana izikize Imana igusubize mu byiringiro igusubize mu rukundo igusubize ku murongo kwiriye yongere uvugane nawe ende bushya kandi amazina yawe akomeza agindirwa mu gitabo cy'ubugingo ibyo mbigusabiye mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera amen.